ni moto nziza izobita lifani ni modoka ni moto nziza cyane moto nziza tari nyisi modoka ariko ne wahita imodoka ntago wabukosheje iyi lifani ni nziza cyane twafite lifani zibenura twafite lifani nziza cyane iyi ni Mulindi official TV yari yasuye uruganda bita King Lion ukorera muri feze ya mbere ukorera muri feze ya mbere muri Jumbo House ushaka kubona iyi moto wahamagara kuri Mulindi official TV kuri 0785 83 4 5 kuri Mulindi official TV.